ibihe byiza kuri udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi n'iby'agaciro komeza uzajye dukurikirana natwe ntabwo tuzahwema kuguhereza imitungo myiza uzagenda ukunda ndetse ukanishimira. Ni buri munsi umunsi ku wundi tugenda tubahereza imitungo myiza cyane. Icyo usabwa ni kimwe gusa, kora subscribe kugira ngo hatazagira imari n'imwe izajya igucika. Buri mari zose uzajye uzibona mu bambere 5/5. Twebwe twitwa Nzuri Business Group Limited, tuba tugufitiye imari nziza cyane, yaba inzu zigurishwa, inzu zikodeshwa, ibibanza ndetse n'indi mitungo yose itimukanwa. Mu gihe cyose ushaka kugura imwe muri iyo mitungo nk'ubwiye haruguru, wagana Nzuri Business Group Limited, tukareka ahantu heza cyane ku mafaranga make cyane ndetse kandi ari heza cyane, nta kibazo na kimwe hafite. Mu gihe nawe ushaka kugurisha umutungo wawe utimukanwa, gana Nzuri Business Group Limited, tugushakira abakiriya bagura umutungo wawe mu gihe gito cyane. Dufite ni service ya property management, aho twamanagingira imitungo yawe. Ibyo byose nkubwiye uko ari bitatu tubikora neza cyane kandi turi abanyamwuga muri ibyo. Kuri uyu munsi rero ngufitiye inzu ya etage nziza cyane iherereye Kimironko hafi y'ahahoze gereza. Ngiye kugigutembereza nkubwire byinshi kuri iyi nzu. Nuyishima wahamagara nimero ndibuze kuguhereza nyuma, ubundi tukakugeza kuri iyo nzu washima ukayigura. Ni inzu nziza cyane nyine iherereye Kimironko hafi y'ahahoze gereza, ifite ibyumba 6, ikagira toilette enye, ifite salo, ikagira saramanje, ifite kandi cuisine, ikagira na stock. Inzu kandi ifite n'ama annex menshi cyane kandi meza, ifite parking ndetse na jardin binini cyane, iri mu kibanza kandi kinini cyane gifite metero kare 750. Igiciro cy'inzu ni $160,000, ariko zishobora no kuganirwaho. Uramutse ushaka ibindi bisobanuro kuri iyi nzu, wahamagara 0788488697 cyangwa uhamagara 0788230123. Ushobora no gutangira kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu, haba kuri YouTube, Instagram, Facebook ndetse na Twitter, wanditse Nzuri Market ututubona 5/5, bityo ukanagenda ubona izindi mari nyinshi dufite kuri izo platforms zacu zigiye zitandukanye. Ushobora kandi no kudusanga aho dukorera ni ku Muhima hafi y'inyubako yahoze ikoreramo Yamaha, neza ugeze kuri feruje zo ku Muhima uhita ubona inzu y'amatafari ahiye yanditseho Shema House. Iyo ugeze aho ngaho nyine waduhamagara tukagusanga aho ngaho, dukorera muri floor ya nyuma. Ikaze cyane muri Nzuri Business Group Limited, umukiriya ugeze wacu aba ari umwami. Ikaze cyane muri Nzuri Business Group Limited, komeza kugira ibihe byiza, Imana ikomeze kubana nawe.